Nikaze kandi mu kigano cy'uyu munsi nizera yuko umeze neza kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Muri kumwe nanjye Natasha Kiza, wowe musore ngufitiye ibintu umunani nshaka kukubwira. Niba utari kubibona kuri uyu mukobwa, ndashaka kugira ngo uhite ukaraba burundu. Ariko niba umubonaho ibi bintu umunani, ntushidikanye na gatoya kuko uyu mukobwa mu by'ukuri aragukunda cyane. Ikintu cya karindwi n'icya munani byo niba kikwereka kano kanya, menya yuko muri kumwe nawe gatanu kuri gatanu kandi akwiyumvamo umunsi ku wundi. Iyo umukobwa yagukunze by'ukuri, ikintu cya mbere uzamubonaho ni ikihe? Uzasanga uyu mukobwa afite amasonisoni cyangwa se ubwoba iyo umwegere cyangwa se urimo uramuganiriza. Iki ni ikintu muri rusange kiri normale cyane kuri buri mukobwa wese. Iyo ya marangamutima yadufashe kwa kwiyumvamo, you know, kwa kudasinzira, iyo noneho tukurabutswe tukurebye, ikintu cya mbere kituranga nuko tugira ubwoba cyangwa se, you know, amasonisoni. Ni hahandi usanga umukobwa iyo akubonye amekinga shua yuko umusatsi we umeze neza, uhagaze neza, you know, agatangira kwikora mu mutwe, gufixinga imyenda, you know, kwikoraho mbese kugira ngo ashakishe attention yatuma ureba yuko ari gukora kuri bya bice by'umubiri bigaragaza yuko umuntu afite ubwoba cyangwa se isoni, you know, afite ikaramu atangiye kwikinisha, abonye umwana iruhande rwe, you know, atangiye gufocusinga kuri uwo mwana. Iki ni cyacyo cyose cyatuma muri make yahari utaza guhishurwa cyangwa se guhishurwa ikiri kumutera isoni. Cyo rero ni ikintu cya mbere. Ikindi ahangaha, niba waragize chance yuko waganiriza uyu mukobwa ukamubwira nk'utuntu runaka, you know, inkuru cyangwa se, you know, hari ikintu kiri special wigeze kumubwira mu buzima bwawe, uyu mukobwa niba hari ikintu adashobora kuvana mu bitekerezo bye, niba gukunda by'ukuri, ayo magambo wamubwiye cyangwa se icyo kintu kiri très important wigeze kumubwira arakizirikana cyane, uzabona abigarura cyane mu biganiro byanyu. Urugero, niba waramubwiye uti isabukuru y'umuntu runaka iyanjye cyangwa se, you know, iya mama iri muri uyu kwezi kwa 12, you know, uzabona kwibukije ati uri guteganya iki kuri iriya anniversaire iri kuza, you know, utungurwa gute si ibyo bintu wabimenye gute, kuko, you know, hari igihe mwe mwibagirwa ariko witwa umukobwa abika mu mutwe bimwe bishobora kugutungura nawe iyo atangiye kubwira ibyo wigeze kumubwira kera. So ni ukumenya ibyo umubwira bizima bishobora kuzaguma mu bitekerezo bye, apana ibishobora kuba byatuma akugenda kure, kuko iyo uvuze ikintu kibi nacyo kirabikwa kikazagira umunsi mu by'ukuri azakikubwiriraho. Yes, ikindi kintu hano cya gatatu, uzasanga uyu mukobwa akwitegereza cyane. Mu kukwitegereza akenshi usanga kugira ngo muzahuze amaso akenshi biramugora cyane. Icyo ni ikimenyetso simusiga. So ukureba akareba iruhande, akongera akakureba akareba iruhande aseka. Iki ni ikimenyetso muri makeya gisa nkaho kirimo kirakwereka yuko ngwino ndagukeneye, ndashaka kugira ngo tuganire, ariko ntashaka kubivuga. Arakoresha ayo maso asa nkaho kwemvita, kwereka yuko muri makeya yakwishimiye, nubwo bwose afite amasoni sona areba iruhande hirya no hino, ariko arakwishimiye ijana ku ijana. Ikintu cya kane, ahangaha uzasanga uyu mukobwa mu byo akora byose mu biganiro kuganiriza, nubwo bwose atari yavuga yuko agukunda, uzasanga asa nkaho akwiyegereje, akwereka yuko nta wundi muntu uri mu buzima bwe, nta boyfriend cyangwa se nta wundi muntu ushaka kugira ngo bakundane. Donc ni nkaho akwereka yuko narangije kuguha pase, ni wowe usigaye kugira ngo, you know, utere intambwe unsanga. So agerageza kuba mu biganiro bye se cyangwa mu byo akora akwereka yuko ari single, nta wundi muntu bari kumwe, kugira ngo utere intambwe ugire icyo uvuga cyangwa se umusaba. Uzapenga attention mu kiganiro cyo, uzasanga kubwira yuko muri makeya nta wundi muntu yari yabona umeze nkawe, you know, cyangwa, you know,
utandukanye n'abandi iryo jambo utandukanye n'abandi cyangwa se you know sindabona umuntu nkawe no kukubwira yuko ari single nta wundi muntu bari kumwe niyo magambo bakoresha kenshi kugira ngo muri makeya bikwereke yuko akwishimiye ahubwo bashaka kugira ngo nawe utere iyo ntambwe ugire icyo uvuga vuba na bwango kuko umuriro uba urimo uraka muri bo. Yes, ikindi kintu ahangaha mu by'ukuri kizaguhamiriza yuko umukobwa yakwishimiye cyane nuko azifungura cyane kuri wowe. Umukobwa kugira ngo azame n'amabanga ye cyangwa se ibintu muri make yabisa nkaho abifata nkaho atagomba kubisaranganya ahantu hose kuri wowe ukabona yuko atangiye kwifungura buhoro buhoro noneho yamara kwifungura yatangira kukubyira ibye first noneho ukabona yuko nawe atangiye kuguha nka morale cyangwa se ashaka kugira ngo amukuraje nawe utangire kugira icyo umubyira ku buzima bwawe uzasanga hanga kubaza ibibazo byinshi cyane bikwerekeyeho yaba kuri wowe yaba ku muryango wawe kuko yarangije deja kwifungura aho yarangije kukubyira ibye arashaka kugira ngo nawe wifungure utangire umubyire nawe akari murori kiri muri wowe kuko nawe aragikeneye kugira ngo akimenye. Yes, icyo ni ikimenyetso nacyo simusiga muri makeya kikwereka yuko uyu mukobwa akwiyumvamo uyu mukobwa aragukunze cyane niba yarangije kwifungura atangiye kukubyira buri kintu cye cyose igisigaye ni wowe kugira ngo nawe umwibyire atangire yumve yuko ari comfortable cyane iruhande rwawe yumve yuko muri make hari ibintu byinshi muhuje kuko niba yakubyiye nawe ategereje yuko nawe umubyira. Ya ikintu cya gatandatu ahangaha nuko akakanya umukobwa amaje kwisanzura bimwe biri ku rwego rwo hejuru nta kintu kimwe kiguhisha aho ubona yuko umukobwa hari utuntu twinshi cyane yagiye ahisha cyangwa se you know adashaka kugira ngo akubwire mu ntangiriro ariko kuri ubu ngubu gatangira kubona umukobwa arisanzuye atangiye gukora ibintu muri makeya nawe uvuga uti ibi bintu ko ntigeze mbibona nuko amaje kukwifunguraho. Eka tuvuge ku munsi wa mbere ahangaha wabonaga yuko kurya afata akantu gatoya cyane akarya you know ariko kuri ubu ngubu ntatinya no gufata isafuriya yisanzura imbere yawe so nuko mu byukuri agukunda yumva ko yifunguye kuri wowe ni byiza yuko nawe muri makeya wakira uburyo akwiyegereje cyangwa se akwiyeretse ntugire ubwoba cyangwa se ntugire you know ntumucintege cyangwa se wumve yuko bikubangamiye ikintu cya karindwi ahangaha ni ikihe kuri ubu ngubu uyu mukobwa niba hari publicity amaje gukora nta muntu n'umwe utakuzi hari inshuti ze hari abavandimwe be muri makeya niba hari ikintu kikuhamiriza ijana ku ijana yuko umukobwa akwishimiye ni muri bwa buryo agenda kuganiraho n'inshuti ze magara cyangwa se atangira kukubwira kuganira na mushiki we musaza we cyangwa se mukuru we you know cyangwa mama we niba ubona yuko atangiye kwegerezwa cyane mu muryango we icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri yakwishimiye kano kanya ashaka kugira ngo ibintu byanyu bifate iyindi ntera. Ikintu cya nyuma ahangaha wari utegereje kandi kiri très important cyane nuko uyu mukobwa nubwo bwose murimo muramenya nahari mumaze iminsi muganira agufitiye umwanya ijana ku ijana nubwo bwose haza ikintu runaka mwari mufitanye gahunda you know gahunda ikaza kugupfa kuri ubu ngubu urabona yuko ashakisha uburyo ashoboye bwose akaba in touch nawe agatangira kuguhamagara kubyira ati twa rebye niba twapanga uyu munsi n'uyu nguyu kugira ngo twongere duhure you know ari yesikiza cyane urabona yuko adacecetse kugira ngo you know ugende usigare mu gihirahiro uyu muntu twari dufitanye gahunda kwa kabiri ariko ndabona yuko ntago yigeze yubahiriza gahunda azahamagara yesikize kandi agushakire uwundi mwanya. Ikindi ahangaha niba agufite muri gahunda ze za buri munsi muraganira buri munsi you know ubona yuko atakwima umwanya we ntabwo ari wowe wenyine uhamagara buri munsi iki ni kimenyetso simusiga kikwereka yuko muri makeya aragukunda cyane akwitaho you know araguhamagara wiriwe gute waryamye gute ibyo byose ni bituma muri makeya umenya yuko agufite mu bitekerezo gatanu kuri gatanu. Niba hari ibimenyetso rero wabonye muri liste yose maje kuguhereza nyandikira ni ikihe kimenyetso muri makeya arimo arakwereka kano kanya
cyangwa se niba hari ibindi bimenyetso urimo urabona hari tutasangije kuri iyi video bitwandikira hasi muri comment kugira ngo nabandi baze kubona icyo you know batigeze babona muri iyi video ikindi niba wifuza yuko natanga izindi video zijya gusa n'izi ngizi nyandikira ijambo yego kugira ngo bahishurire amabanga yose abakobwa bakoresha iyo bari mu rukundo hamwe nawe niba ukunze iyi video yihe thumbs up ikindi kora share kugira ngo tubagezeho video nyinshi cyane kuri channel yacu naho ubutaha rero imana ibarinde cyane aho muri hose ciao bye bye.